njewe the apocalypse umwami w'abami Lord of the Empire ndi hano hanivuga kundi imana divine iki barumirwa icyo se dakibuka nk'igihe kimpangiro cyo kwima kwimana domishoni zitsapitete ziri kumbe hari ibihuwa muri Efeso birasa nk'aho Yohana intumwa akiri muzima birasa nk'aho umusaza mwizina Tewofilo n'undi mukristu nawe ari kuvugana nawe ngo inzaduko zitazwe ceceka bafite iminsi makumyabiri no kunyemera ku karubanda nk'imana yabo yego kwe nk'uwiserize ni muvi trayila hazakira ubugingo buhoraho murabibona Yohana yagize irindi yerekwa yego ibitereko by'amatabaza biramusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe izi ni muvi trayila muzareba muvi izabiza njyewe nitigiye mana akiza mwese muri Kristo Yesu murabibona Mazo tuwabali wichumura vyacu Huko tuwabali la Buru mno wesu wa duchumu ya uosu Nuti obore Mumosha Amen, amen Tusabiteto zirikuwesha The Apocalypse Nizyo zari movie trailer Mkunzi wacho ya tusabite kwa tukwa wajeza hii filime Mkunzi wacho GospelintoKinyarwanda Sasi zari movie trailer Nzai wajeza ho Hanyuma tuya United States of America ndetse na Canada Abunga wabu nabugu bizakunda Koba yuwana bitewe nichi Aba ikoze nabugu watu kwa mina kuisangiza wanu bari iyo Mbosa nzai chame biche Chua kuzai chame biche nga bitatu Wende wakababu na ngakimwe bibiri Kia mweze sinzi Ya Ndawo kuna idemana chisa mwese mkristo Yosu zasi wana utatule wa full movie Bye bye.